Reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubara natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye muri ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda itubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni ifoto ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba ari ifoto ikomeje kugenda igarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye akaba ari ifoto yazamuye amaranga mutima ya benshi nibyo tugiye kugarukaho tubabwire byinshi kuri ifoto ikomeje kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga ndetse tubabwire naho yafatiwe ndetse n'ibindi bitandukanye kuri ifoto ngusabe ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ngusabe ureme munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe ziyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda itubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni ifoto yagiye hanze ku munsi wa gatandatu ku itariki ya 16 mata 2022 Amakuru dukesha Village Urugwiro avuga ko ubonya kubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yari ari mu rugendo mu gihugu cya Barbados ari kumwe na Minisitiri w'intebe wa Barbados witwa Mia Motley bageze ahazwi nka Bush Hall Community Center bahitamo guhagarara maze nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ajya gukina tennis yo ku muhanda n'abasaza bari bahari aya mafoto rero agaragaza nyakubahwa Perezida Paul Kagame ari gukina tennis mugihe abandi bari bari kumwe barimo Mia Mosley umuyobozi mukuru urwego rw'igihugu rw'iterambere Claire Kamanzi na ministri w'imari n'igenamigambi Dr. Ozieri Ndagijimana bari bicaye bareba uko umukino ugenza nyuma y'uyu mukino muto Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yahawe impano ya rackets ebyiri zihariye zisanzwe zikoreshwa muri uyu mukino wo ku muhanda wa tennis Tennis rero yo ku muhanda ni umukino ukunzwe cyane mu gihugu cya Barbados cyane ko ariho yatangiriye mu mwaka w'1930 uyu mukino ukaba aratangijwe n'abaturage babayeho biciriritse kuri iki kirwa bitewe n'uko batari bafite ubushobozi n'amikoro yo gukina tennis isanzwe rero mu biyitandukanya na tennis isanzwe harimo ko ikinirwa ku kibuga gito ndetse hakanakoreshwa rackets ntoya ugereranyije n'indi sanswe ikoreshwa mu gitondo cyo kuri wa 16 mata nibwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yageze mu gihugu cya Barbados nyuma yo gusoza uruzinduko yagiriraga muri Jamaica reka dukomeze tubabwira byinshi kuri uru ruzinduko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ari gukorera mu gihugu cya Barbados umva uko bimeze Mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 16 mata 2022 yagiranye ibiganiro na ministri w'intebe w'iki gihugu witwa Mia Amor Motley presidency y'u Rwanda binyujije kuri Twitter ikaba yavuze ko aba bayobozi bakurikiranywe n'isinywa ry'amasezerano agamije gufashanya mu kunoza ubutwererane hagati y'ibihugu byombi nyuma yaho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yahuye akanaganya na Perezida wa Barbados witwa Sandra Masson akaba rero ari ibiganiro bagiranye uretse ibiganiro byahuje Perezida Paul Kagame na Ministri w'intebe w'iki gihugu aba bombi banahuye n'itangazamakuru Perezida Paul Kagame akaba yarashimiye urugwiro we n'itsinda bari bari kumwe bakiranwe yongeraho ko nubwo hagati y'ibihugu harimo intera ndende bafite ingorane bihanganye nazo zo akaba rero ari inararibonye bishobora gusangira mu kubikemura akaba yavuze ko impande zombi zigiye kureba uburyo ibihugu byombi byakwagura imikoranire hagati yabyo kuri ubu Rwanda rukaba rwiteguye kwakira ministri w'intebe ubwo azaba yitabira inama ya cyogamu izabera i Kigali muri Kamena uyu mwaka w'2022 nk'umwe rero mu bari bayoboye komisiyo mpuzamahanga y'umuyoboro mugari ushinzwe iterambere riranze United Nations Broadband Commission for Sustainable Development Perezida Paul Kagame yavuze ko yishimiye kwakira ministri w'intebe nka komiseri mucya umwaka ushize yakomeje agira ati twishimiye kuba turi hano kandi turi
bifuza kuzakomeza ubutwererane mu myaka iri imbere ministri w'intebe Mia Amora Motae akaba yashimiye imiyoborere ya Perezida Paul Kagame avuga ko urugero rw'uko mu myaka 20 ishize u Rwanda rwivanye mu ngorane zikomeye rwabateye cyangwa se rwabateye akanyabugabo muri iki kinyejana icya 21 ku mahirwe y'iterambere ashobora kugerwaho mu gihe igihugu cyaba gifite ingengami igenamigambi rihamye rya programu z'iterambere kandi zigashyirwa mu bikorwa ati ubuyobozi bwawe bwafashije u Rwanda kuba inyenyeri imurika ku isi mu kugaragaza ibishoboka mu rwego rw'iterambere ntabwo ari kubwa impanuka kuba uyoboye komisiyo ya Roni y'umuyoboro mugari kuko wagaragaje uruhare rwa siyanse n'ikoranabuhanga mu iterambere ministri w'intebe Motsoe akaba yavuze ko ibihugu byombi bishobora kugirana imikoranire mu bya biotechnology siyanse n'ikoranabuhanga kuko igihugu cye gifite abantu benshi bize ibya siyanse muri za kaminuza kuri igihugu akaba yageze muri Barbados ahagana saa 7 z'ijoro ku isaha y'Ikigali hari ku isaha ya saa 12 n'igice z'umugoroba ku isaha yaho ubwo yageraga muri icyo gihugu akaba yakiriwe na ministri w'ububanyi n'amahanga wa Barbados unashinzwe ubucuruzi mpuzamahanga witwa Jerome Xavier Walcott mu bandi bamwakiri harimo ministri ushinzwe imirimo n'abageze mu zabukuru witwa Clique Hamprey hamwe n'umunyamabanga uhoraho mu biro bya ministri w'intebe w'icyo gihugu witwa Allianz Jordan hamwe n'umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ububanyi n'amahanga witwa Iselene akaba rero ari urugendo rugamije gushimangira umubano usanzwe hagati y'ibihugu byombi rero muri gahunda zari zirimo harimo ibiganiro yagombaga kugirana na Sandra Maso mwumvishije uko bizagenze ndetse uyobora iki gihugu na ministri w'intebe witwa Mia Amor Mortelay azagirana kandi ikiganiro n'abanyamakuru atere igiti mu busitani bw'igihugu anakurikirane imikino wa tennis ukinirwa mu muhanda mbere yo gusoza uruzinduko rwe Barbados nkutse ko ni ikirwa kiri mu burasirazuba bwa Carnarvon ndetse giherutse kuba Repubulika yigenga kiyomoye ku bwami bw'Ubwongereza icyo na Jamaica ni ibihugu bibarizwa mu muryango wa Commonwealth bivuze ko ingendo za Perezida Paul Kagame zifitanye isano n'inama y'umuryango u Rwanda ruzakira mu mpeshyi y'uyu mwaka w'ibihumbi 2022 aho kugeza ubu ngubu imyiteguro ikomeje kugenda igera kure akaba rero ari iby'ingenzi wamenya ndetse ugomba no kugenda wumva kuri uru ruzinduko akaba ari uku nguku byifashe ndetse nyakubahwa Perezida Paul Kagame akaba yanahuye n'abanyabigwi barimo sa Gary Sober na sa Wilson bakaba barakanyujijeho mu mukino wa cricket.